Turagushishikariza gukora kuri subscribe. Murakoze cyane. Sheri biteze amakuru se ariko beberi watinze guhinga ntatetse nagize yego shenge yego mugore mwiza yego di wese kuba watinze nyine mba nkiteka sha mba nkiri iyo ngiyo nkishaka ibyo guteka ngo urye narindi mu byaha akazi kawe ndabona uba wakoze amasuku nari mukumbuye yego yego mana abana baba bakuru cyane amazi yo kunywa cyane cyane yego mugore mwiza akazi ki ntabwo uri kukumva neza baririmba ngo iki buriya baba baririmba akazi ni keza gatuma umutima unezera. Nawe uri mwiza reka buriya ngo abagore mwiza. Umva ndaharangije. Ahubwo sheri hari ikintu kimwe twigeze kuvugana ese wazaniye agatebe zana agatebe zana agatebe sheri nzanira sheri hari ibintu by'iterambere nshaka tugomba kugeraho. Urabona ko iki cyaro tubayemo urabona hano ni ibintu by'intoki intoki ntabwo zikera neza hari ibintu tugomba gukora tugatera imbere. Abandi barazamutse wavuze ko wanuza ko baguze amamodoka b'abahungu bo kwanuza hakurya natwe reka tuzashaka ukuntu tuzagura moto nibyo rwose ariko aya makwizera tuzagura moto tuzagura moto bizacamo madamu wanjye reka burya icya mbere ni ubwumvikane ndagukunda ariko mana we ariko mana meze neza sheri ariko cya kiraro wa mukozi yacyujuje neza yaje yagikoze aho yagarukije yambwiye ati araza mu gitondo ngwino nkwere ngwino urebe reka reka ntabyo uzi yego yego sheri bo ubu hano hazajyamo wabiteganyije neza oya ndabizi hano ni ingurube tushyiremo ingurube ingurube sheri ndabona wabikoze neza sheri haya amabati araboneka tuzava he uko bizi nzajya mu ishyirahamwe handi babumba amategura badukubita amategura dushyireho ku buntu se oya oya hari ukuntu ibintu bimeze urakora buri munsi ukajya uza gukora noneho ukikorera uzi kwikorera ibumba akikorera ibumba noneho bazagabana amategura wowe ugatwara amategura cyangwa waba udashaka amategura ukagira ute ukazana bakakwihera amafaranga. Igihe rero nzahitamwo amategura dusakara ibi ngibi. Reba na hariya urabona ukuntu ibintu bimeze. Dukeneye ibintu byinshi ni ugukora cyane. Oya ni uko bimeze. Tugomba gutera imbere. Tugomba gukora nanjye mba ndi gukorera amafaranga nkahingira amafaranga ngo dutere imbere twiyubake. Nanjye ndashaka ukuntu njya muri kariya gasoko njya gucuruza. Ariko uzi ko ari byo? Nibyo ibyo bintu. Ndangura inyanya. Ibyo bintu uvuze ni ibintu numva. Ariko uzi ko amafaranga buriya wajya uyabona. Nawe ntujye usigara hano. Noneho dukataha nimugoroba mvuye mu kazi nawe uvuye mu ntuza. Nkahita nteka sheri. N'utunyanya turaryoha, inzobe yawe yari ikinyanya madamu. Ubundi dore urunyanya noneho. Nuguhita mbigita. Sheri jya umbabarira. Buriya niyo mpamvu nanjye nihangana nkakora ngo nawe umere neza. Unezezwe usa neza. Usa neza vraiment. Nubwo nanjye ariko nyine nzagura twenda kaga koperative nikaduha ngo ipantaro nikote n'ubundi tujye dutemberana. Niko bimeze. Dore nirirwa nkwitaho wenyine njye siniyiteho. Ariko sheri umugabo avunikira nyine urugo rwe byazagenda. Ugomba kuruvunikira. Ako nyine ni. Ako nawe simba nicaye. Oya ndakukunda. Ndabona ibishyimbo. Ibishyimbo kubagara nanjye. Wavuze umunsi hano hejuru hamaze koza ibitombwe. Ibi biti byacu. Twirwa twicayemo. Turirimba. Ako karirimba ariko. Urugo rwiza rero. Burya urugo rwa mbere no nkunda ukuntu nyubaha ukuntu ariko nanjye ndihangana. Reka nyaruke. Mwese mugore mwiza reka reka mbanze ngende ngwiza intabire. Butetse. Reka mbanze ngende ngwiza intabire uzaza utere nzanagufasha mugore mwiza. Ntukagire ikibazo ma. Oya rwose reka ngende ngwiza intabire. Ariko sheri nubona n'utukutuzana. Yeee. Oya ndatuzamukana. Hasigaye inkwi ebyiri zose. Yeee. Oya ntukagire ikibazo mugore nkunda. Yeee. Sawa bwa nsanze bihiye. Ariko akira. Akira kaka namenyereye. Dawo. Sawa. Yendaje. Kampakwana. Ndakwinginze umbabarire rwose, urebye urumva rwose ndakwinginze mabuja umbabarire ndakwinginze nukuri rwose umbabarire ndakwinginze ariko nyine urumva nyine none se basi reka basi ugenda unywa agafanta ariko umbabarire ntabwo nabishaka rwose nta mafaranga yawe nshaka ariko mujye mugenda mureba ariko mujye mugenda mureba mubi bikoranye rwose urabona ukuntu mwandagiye wanywa agafanta nta mafaranga yawe nshaka. Nyonga hirya hepfo nyonga nyonga nzagushaka wowe nzagushaka ijya amahoro ukayafata gusa. Mbaraga none hariyo ra Mbaraga Mbaraga none haba abantu barimo ra kumbona nta n'umwe ukoma. Nusaba yanga amaisha kanisaba noneho ibi nibiki ndabigiranira niko muco noneho ndahagusanze bimeze bite ko biri kose murabyutse dore do muco bimeze bite Mbaragari genda shaka Mbaraga genda shaka Mbaraga inshuti yanjye ibintu muco kandi muco mva nkubwire ibintu mwamuri genda shaka Mbaraga nawe uhari genda hari epfo yagiye mu mirimo. Oya ibintu ntabwo nge nabyumva ntakarengane. Muco waje gukora icyaha irakureba se? We n'umugore wambaraga ko mbona musohoka mu nzu ibitenge n'inuza mutafunze bimeze bite? Muco ibi bintu birarambiranye noneho ndahagusanze. Muco kankubwire. Muco ushaka wareka uburaya ufite. Ariko se uburaya kuba umuntu yaje gusura undi ni uburaya. Buriya rero kambabwiye. Muco muro inshuti yanjye. Ese ubundi wowe se ndinde? Muco uri kuvuga ngo ndinde? Ase muco mwanyumvishe. Muco mwanyumvishe. We muco wanyumvishe. Aje uyu mugabo adushaka he? Oya, nge ibi bintu ntago nabyumva. Ibi bintu ntago nabyumva. Mbaraga ari he? Njya kubibwira Mbaraga. Umva mbabarira. Reka nkakugira inama. Reka nkakugira inama muco. Nare sirinisha. Ngurishire umugore w'abandi wowe ushaka gusenya urugo rw'abandi. Urabona umusazi igendera. Wowe ushaka gusenya urugo rw'abandi. Muco mu rugo rw'abandi. Ubundi urabona uriya musaza mbagire inama. Yewe muco mareka nkugire inama. Ejo bitazakubaho ukavuga ngo sinakugira inama nk'inshuti yawe. Tutumenya n'ikintu twinywera. Ako se ubundi uzanywe n'ikiyoni. Yewe naje kurambaraga ariko ibyo mboneye aha ngaha nagahoma munwa rwose ntabwo. Use wagurira uyu muntu. Oya ntabwo nshaka kungura ahubwo ngishaka kugira inama muco ukareka uburaya ufite rwose. Ibintu ntabwo byavamo. Muco ushaka wareka umugore w'abandi. Umva widusakuriza umva reka. Nshakira igiti hano. Oya nunkubite. Nunkubite wa mugore. Nunkubite wa mugore. Wa mugore mva nkubwire. Nyamara muco mushaka wajya wumva icyo nkubwira. Wareka nkajya wumva icyo nkubwira. Muco nyamara wa mugore waretse nkabagira inama. Urashaka iki hano? Aha ngaha ni iwacu. Ejo nibikubaho ntuzavuge ngo sinakubwiye. Ntuzavuge ngo sinakubwiye muco. Oya muco. Kabwirwa inkuru mbi. Basi mutuze mbagira inama. Oya ntimunkubite. Tumukubite rwose aka ni akarengane ntimunkubite aka ni akarengane. Aka ni akarengane. Naho ubundi sheri. Naho ubundi ariko yewe niko uzi yuko burya ibiryo by'ahandi biraryoha. Baragatanyica ubu yenda gutaha. Buriya reka asanze ntarahisha yagiye guhinga umva. Buriya uzi ikintu umaze kubona umugani ugana buriya urumva ibiryo by'ahandi biraryoha. Ahira ni ukuri kw'Imana. Reka kamwambika n'udukwe. Baragaranyita twatinze mu nzu sheri. Kamwambika n'udukwe ariko wowe fashe ingofero mwambike. Ubundi se Mbaraga cya gisaza ntikiramenya ibyo narindi. Aba niki kinabimenye twakikubita tukakivuna imigongo. Arashaje reka. Arashaje sheri. Ni byiza sheri. Twicarire hariya. Cyangwa twisubire mu nzu. Twisubire mu nzu. Cya gihugu cyawe kiduteshe. Cyawe kiduteshe. Nikigende nzongere nzanagifata. Uretse nzahita nyura gutya nkukandagira nk'uwatsa moto ishaje. Uzagikubibona. Iki kintu kimeze nk'ikigunguru cy'umukara se kitoya. Sheri, iyi ni radiyo ya Mbaraga. Ni radiyo se? Ajya ayicuranga. Mara, reka. Uru runtu. Sinzi niba akora he. Kira ntabwo. Fungura. Twinjirire. Kandi wowe uri agasore uranabizi. Jewe se? Jewe. Mbaraga dusanze yatwica. Nore rwose urugo rwanjye rutera imbere. Umugore wanjye azabona amafaranga azajyana mu isoko n'azajya acuruza. Nampaye igitekerezo cyiza rwose. Mujyane numva nomere neza se neza. Ni sawa sawa. Rambara. Uraho neza. Yego yego. Komera musaza. Urabona uhajyanye. Umubyizi wabonetse rwose. Umva n'agati kaguye. Nakamenagwe na ase kutatashye ubuno bashonje. Ujye utayihinganya ntuyishira. Nanone inzara utayihinganya ntabwo uyishira. Ariko rero mubonye nagushakaga. Nagushakaga rwose mbara. Nagushakaga iwana bikomeye cyane. Ni amahoro se. Ewe ni hafi ya nayo. Ni hafi ya nayo rwose. Kuyaci mu izina rya Yesu. Ibyo mbonye nagahomamunwa pe. Mbara. Ufite umugore? Umugore wawe muracyabana? Zuba. Ndabizi ufite umugore w'igitomati ewana. Nawe warabibonye? Narabibonye. Ariko wakubwira buriya niyo mpamvu n'ubukene bwose niho bwazi. Mbara reka uhinga ni mu gihe. Umva yakuraza isuka. Asa kuki utajya umuzana? Uti ntiyabyikoza. Aza rimwe na rimwe. Ewe nagushakaga nkufitiye amakuru ariko wumve ngo birababaje. Birababaje pe. Ngo bimeze bite? Gitumye nkubaza ko ufite umugore cyangwa se mu kibanda. Uriya mugore njyewe ubwanjye nakekaga ko mutakibana. Uti gute? Ejo bundi nagize buretse nkubwira kumva nguteze yombi. Buriya hari abantu basenya ingo. Ndashaka sinkunda umuntu ushaka kunsenyera. Nkubwire uri umugabo nka bundi. Ndumva umeze nk'umuntu ugiye gushyiramo ikidodo iwawe. Subizi kuri inshuti yanjye. Naho naguhishe. Sunzi. Ndakuzi rwose ntidusangira. Uri inyangamugayo nta n'ikibi ndakubona. Suzi ko nkugira inama. Ariko kankubwire izi nkuru ngufitiye rwose. Bara nushaka unyanga ariko nawe uzabibona ubwawe. Rwose umugore wawe ntabwo akiri uwawe. Umugore ko twasezeranye. Ndabyumva. Tukabana tukagira dute nkihangana nkakora nkapagasa umugore nkamugurira amavuta nkagira ukamuha buri kimwe ntacyo ntakoze ngo umugore ashime. Ni ikihe kibazo? Ndamubwiye nabi dusanzwe turi inshuti. Baragakamubwira uyu mugabo uri inshuti yanjye ariko umugore wawe sibyo. Mbwira uko byagenze. Ejo bundi nagize gutya. Ubwo nari ndimo ngenda nitera ahantu bageze gutya musanze ahantu mu kabari. Baza ngo yakoraga iki? Cyangwa ni hande wakoraga? Oya. Ni hirya yaho gutya ukuntu ariko nyine nyuma barahindukiye baza hamwe nakoraga. Ubwo ngubwo rero yarinjiye. Yari ari kumwe n'undi mutipe. Urumva w'umusore rwose mwiza w'ibogari dore ufite gutya na gutya urumva. Ndavuga ati se Mbaraga. Nagakira umugore we ni umwana we basohokanye bimeze gute? Bara ndabizi birakomeye. Yararibwe iyo nda mukanyibonye we. Ute hanyuma rero ubona bari kuganira bakoranaho gutya n'utuntu gutya mwiyegereza yoberwa ibyabaye. Ahubwo nawe njye nawe reka noneho nkupereze uyu munsi. Uyu munsi ni naje mu gitondo saa 2 iwawe nsanga umaze kugenda. Ntabwo nari nzi ko ugiye no guhinga ariko naje urumva ugiye nta n'iminota ubwite nta n'iminota nka 30 yaciyemo uvuye iwawe. Nibwo naje ndimo nza ndaguhamagara. Bangahe? Bari babiri. Aba babiri gusa. Umugabo n'umugore se? Yari wa musore neza basa. Uwo wari uri mu kabari. Uwo nigeze kubona. Bari bajyanye. Niwe bari babyutse. Bari babyutse umweto yanditse gutya ubona nawe utazi wa mugabo bari babyutse wabibanye se mugabo ntushaka kunteranya. Ntabwo nshaka kugutanya n'umugore wawe. Hari icyo mpfa nawe. N'uriya mugabo nkabona ufite urugo rwawe nkagira urwanjye ntacyo mpfa nawe ariko ubwira umugore wawe ntabwo akiri uwawe. Wapi ukureho amaboko reka yagusigiye mu rugo wasanze bimeze bite? Nuko nasanze navuze ati sana n'abantu bacyaha imyanda hafi aho ibiki mbona nyine abantu barasohotse barabyutse maze ngiye gutya mbaze ngo uri hehe bakanyihorera. Navuga ati Mbaraga Bakanyihorera ahubwo nkabona bari gukururana biyegerezanya nyine njye byanunguye pe. Nari nzi ko umugore wawe urugo rwawe rwatwashyemo n'undi muntu ariko nkabibona. Nawe uzabyibonera. Oya ndabibona muri iyi minsi mbona atameze neza. Mbaraga kamugira inama. Muri iyi minsi uriya mugore ntabwo ameze neza. Ubundi iyo mutashye mujya muganira. Twaganiraga ariko ubu wareba ukabona hari akantu ukabona mbese ntanyitayeho. Mugani nari ngiye kukugira injajwa ibi bintu reka mbigenzure neza neza. Nkubwire ibintu bigenze gakeya. Izuba riranyica ndirirwa mpinga ndirirwa nyirana. Ubu nuba wiriwa. Ndakorera urugo akirirwa muri ibyo ngibyo no mu tubari. Niyo mpamvu arigenda mpaha ibijumba ntabirye. Mwahaye igitoki ntakirye. Noneho uvuze ibijumba. Ngo aba yumva ngo inyama ngo itetse mu mavuta ngo burusheti ngo ibiki n'ibiki. Ijwi. Ejo burize sinaburaye. Reka mbikubwire. Uvuze ibijumba nibuka burusheti yari ari ejo bundi.